Umva nkubwire, ikintu gituma abagore babasuzugura ni uko mudakubita umwana ngo muvane mu nzira amayiti. Ngera kamarasita, njye nta mugore Uretse ujya gato. umenya. Nawe wiga ubw'abanyamagambo, ukuremo n'izo rinete. Ariko ko waje wigize ikihe? Ariko kuko ari Kuramo izanjye. rinete tuvugane. Ariko nigira ikihebe gute? Wagira reka nkambara ibyo nshaka. Ntabwo ndi kukubona neza ariko. Wandurira igishyundu baguteye umugabo, ariko ibaze kugira ngo umugore agufate, agukubite icyo kintu. Ariko reka nkubwize. Warebaga ese? Ariko nanjye nari mwishe, hari habuze gato. Ah, wamwishute, wamwishe. Njyewe nuko ntunguye. Ako utunguye. Arantunguye, ankubita kakamami iyo mani we yari gukoresha ibintu byo gusya ibintu. Njya nkozeho umugore, ankozeho njyewe ari njyewe, kugira ngo nkwereke ko njyewe ruharwa nta mikino njya ngira. Reka nkwereke ngewe, iyo umugore avuze mu rugo iwanjye, urebe iyo umugore avuze mu rugo iwanjye ukuntu mwereka ko ari tête vide. Ye njye umugore akangira uko nguko, njye akanyenerera urugo. Uri kuvuga cyane imitsi. Njye iyo iwanjye avuze kositimu, ndekura, ndekura ishati. Nubona ibintu nkoreye, nubona ubucucu bukora. Ndekura, utanyitse ariko, wiyice ariko, utanyica mbamba mbara, ntabwo nzongera. Yeee, amenye ayiwe, amenye impyiko we. Aya rwanditse wa mugore, kamubwire utazagira ngo ndushe imbaraga, nagukubita nkubita umutwe w'umushwanyaguze. Ndamufata, tuza nkwereke, ndamufata nkamwicaraho. Ikibazo rero uri kwica njye. Ndekura, ndekura, rimwe, kabiri, gatatu. Ndekura, utanyamura ubusa, utanyamura ubusa, byose ngahita mbirakariramo. Ndekura, ndekura. Wowe. Mwese ni uko bigenda. Namara kumwicaraho nkamutwara nka moto cyangwa ishovari, None se amubwira ati: "Wakigorewe n'undi munsi." None se kuri kungira inama? Sorry, sorry. Uri kungira Ni inama. ingero. Ugica umuhura. Njye umugore akantera urwo ruguma, yakubaze ujya gutera uruguma wagira ngo ni wagonga, wagira ngo wagonganye na romoroke. Wagira ngo ngonganye n'isazi itwiye. Akundi mbabarira, byagenze gute kugira ngo umugore akugireho? Njye reka nkubwize ukuri. Kuvuge. Njyewe ninjiye mu rugo narubiye, ndavuga rero uyu mugore kubera yuko asanzwe anyiba, agira indambi, ndamufashe, ndamufata, mfata umutwe mbonda ku rukuta, mbonda ku rukuta, mbonda ku rukuta. Noneho ahita ambwira ngo nimubabarire, ngo nanjye ngo nikubeho gakeya. Ni wowe wigize. Yego mwana, ko Uri igicucu we. Sha. Njyewe mbaye umwanya wo kumukubita guhita ndangiza. Wewe wabigenza ute? Njyewe abaye umwanya wo kwita ku gikuta, najya nkubita inki z'amatwi zivamo amaraso. Ako nawe uri inyana y'imbwa. Oh, ako nanone urambeye, arakubwira ngo wikuruza ku Njyewe arambwiye ngo nikuruze ku gikuta gutya kugira ngo mubabarire. Ntabwo wababaye? Njyewe nubwo nababayeho gake, ariko nababaye. Wababara. Nababaye we. Nababaye, nababaye. Noneho ndi kuvuga cyane, umutsi ugahita utera. Nanjye nababaye. Nawe uri gutuma Nanjye gutuma nababaye, nanjye ibibazo nababaye. by'urugo. Ariko uwanjye avuze niko wankendewe, ujya uba umuntu w'umugabo. Njye uwanjye niko wanyamanza we. Ako wagipfa amatwi we. Genda wakirerewe. Urinuka ngo ndi inkende. Wakibura buryo wese, umugore agukubita gute wagikerewe? None se wagihunyira we, njyewe urantuka njyewe umuntu w'umugabo. Genda wa maberewe ya daragoni wowe, nta bwenge ugira. Genda wakanyowe k'ihuko. Uranutse we n'umupangu nari kukwigira. We mbwira iby'umupangu, ureke kuntuka. Gicucu nyana yembwa. Wajya. Uva ubwire, umupangu ndawukebye. Wakabona kisa. Genda ukimufata, urabona ko ndi kubikora nkababara, urabona ko kugira ngo icyo kimenyetso werekanye mu buyobozi ko wakobotse. Ndashaka ko ugenda kwa kundi bamukubitaga ku gikuta, none wowe nta kindi uri bukore, nta kindi, kugira ngo azagutinye ugomba kumusigaho ikimenyetso. Wamara ko uretse ntabwo bihanwa n'amategeko, uretse ntugire umupangu, numara kumushyiraho ikimenyetso, noneho ndashaka ko muri kuba kwikuba kwikubiye ku gahanga, ndashaka iri zuru ryawe ritoboka ku buryo ukubita gutya hano rikaza ryasadutse. Noneho wamusigaho ikimenyetso no cyaba ari icy'icyuma, ku buryo nyine polisi ivuga ati: "Ntirwanaga." Gahunda niyo. Gahunda niyo. Irukanka. Ubu ni rimwe umwanda, irukanka. Ko nababara sha. We nakwabara ko ubwo se ko ufashe umwanya wo kwikobora agahanga? Umva nkubwire, umugambi ni uwo. Nuwo. Njye ngiye guhotora umugore. Ariko muzandebe rimwe. Muzaze mubaririze amakuru yanjye. Ndavuna umugore, ndamukubita, muza ku nkeke. Njye undeba aha, ndi Tekereza inkuba, neza. ndaguruka. Tekereza neza. Nekere neza ko umugore njya mukubita. Wengere, reka, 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 ntabwo byakunda. Ingofero yawe. Ariko ndayifata icyo utarama ayo mafaranga. Fata ingofero yawe n'ikoti ryawe. Njye ntabyo mfata utarama ayo mafaranga. Sha, njye ruharwa njye. Ngende kukubaza, ushaka iki? Wowe ushaka kunyobora nk'aho ari wa mugabo mu rugo. Mereza, ndavuze ngo mereza amafaranga 500 wagaruye. Mereza urone ngurishije n'ingofero. Mereza amafaranga yanjye, nubyo turabyenga iminyagara. Mereza amafaranga Ariko wa yanjye. mugabo we, amafaranga 500 niyo ushaka? Njye mereza amafaranga ugaruye. None Nabwo ngo ujye guhaha ngo nta munyu akungaburire. mfite, nta ki, Ibyo nawe umugore wabyigura, iby'umunyu birandeba. Wambuje kujya mu kazi. Mereza amafaranga ugaruye magana Wambuje atanu. kujya mu kazi. Kuri kamana nk'utamereza amafaranga 500, ntabwo utaza n'ibyo kurwana mu muhanda, ngakwasura, ngakukubita, Yewe. ngakumena imbavu. Mwemeze noneho nanjye. Abagore muradusuzugura. Nyababyeyi, nkakurangiza. Abagore muradusuzugura, reka noneho nanjye. Wanjye, witonde, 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 nkagukubita. Mbwiza ukuri, abagore muradusuzugura, nanjye ngiye kukwereka noneho, ngiye Wangira iki se? Wangira iki? Wangira iki? Ndekura, ndekura, ndekura cyangwa tubyenga iminyagara. Njye ruwarwa ntabwo njya nkina n'abagore. Ndekura, wanzerereza. Amafaranga 500 niyo uri kunyishyuza? Ndekura, ndekura, winiga, winiga. Wewe wabaye ute? Ndekura. Amafaranga 500 niyo ugiye kunyishyuza? Njye nakwica. Reba ukuntu urimo kunseka imbere y'abantu, urabona mu muhanda. Ntabwo abantu Reba, urabona bariya bantu batarimo kunseka. Wa mugore, ndagukubita nitugera mu rugo. Nani, umva. Ndekura. Yeee, wowe winiga, sohetse ku Ibyo ubanesheje umutwe. Kikarazimenyi urimo kunkubitira imbere y'abantu mu muhanda. Abantu se Wongere ko tukarwanira mu rugo, kuko niho honyine. Reka nkwereke, buretse, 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 ngaho, buretse, buretse. Mbese si biki? Buretse tujye mu Ibyo bijya ubanesheje Ntacyo umutwe zuba n'isoni. ntacyo, yagumane, yagumane. Ndekura gato. Ntabwo nkurekura. Ntacyo, ndekura. Ntabwo nkurekura rero, igihe nkwanesheje umutwe nta n'isoni. Ndekura, ntacyo gato. Kakagabura. Kanambara urukweto, ntacyo. Urajya hehe ubwo ko? Wowe uri wandekura, waretse kunyica wumva. Iri kote n'ingofero nta n'ibyo uzongera kubona. Sawa, sawa, nemeye. Ndekura, ndekura, waretse tukajya tuyikura mu rugo koko. Wabaye ute? Umva. Ndane nakwica, nagushwanyaguza, ngashyira umwanda hasi. Urashaka kujya hehe? Nunkubitiye mu bantu, nunkubitiye mu bantu. Hehe se hari abantu? Aho ngaho hari abantu uri kubona? Nemeye, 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 ntabwo nagucika, nemeye. Mbese ugiye kujya hehe? Ntabwo, nta kibazo. Umva, ndagukubita nkwemeze. Nta kibazo rwose, wankubita, ntacyo, ndekura. Uri kubwira ngo urekure, ugiye he? Nta kibazo, ndekura, nta kibazo, ariko mujye mumenya. Urancitse wowe wa mugabo, urancitse. Reka nzi, ndanagusanga no mu rugo wagize se ngo urancikira hehe? Reka nzi, ariko ndaje tubonane. Iri kote n'ingofero ntabyo uzongera kubona. Umugore wanjye amukubita. Ariko ukuntu uri gutekereza, ubanza umudiha. Yirukanka nyine. Uramudiha. Niyo nama. Ah, reka nguruke, reka nguruke, reka ngende. Ah, hejuru. Uretse gatoya, guma aho ngaho mugore, uretse. Indese. Uretse gatoya. Ubibone, ubibone. Jewe nuko byanciwe, mba mpise mwasa. Uri ko Nana. Muretse, muretse, muretse. Gumaho, gumaho, bwenge, gumaho, bwenge, gumaho. Mbabara, mbabara, mbabara. Nizere ko udakoze ikosa. Nakugiriye inama yo kuba yo gukura umuntu, yo kumusigaho igikomere. Ntabwo nakugira inama yo kwica umuntu. Mbabarire, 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 wamba ubwenge, wamvuye imbere. Reka, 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 ntabwo nakora ikintu wakoresheje wica umuntu, ntabwo nagifata. Cyangwa ni ukuri nambaye inete, ndi kureba nabi sha. Hey, Ray-Ban. Yeee! Mbese se wungiriye inama? Shyira hasi, shyira hasi, tuvugane ibyo bintu washyize hasi. Uretse nkubwire. Shyira hasi. Oya, kaka eshwe, bigenze gute? Wenda kugira inama ukajya kwica umuntu? Ntabwo ndi kumwe nawe, ndakwihakanye cyane, impamvu ya Mungu, ntabwo ndi kumwe nawe, nta nubwo tunaziranye. Ubu ngubu mbone naho tutazi, reka nigende. Njye nari mwishe, ariko babahoze gato. Ni uko akomeye. Ntabwo yapfuye. Narakomeye. Narigeze ngo Ntabwo ajya apfa kugira ngo iwabo baremwe mu byuma. Umushyize rwego umuntu akubwira nibyo nakubwira ngo umugore ugomba kumucecekesha. Ariko nawe wari unyihakanye. Wese. Uretse nigende. Hasi wowe. Uzi kurya umugambi, ariko uri ikigoryi, uri imbwa. Iwawe. Urabasha kwereka. Umva, umva shabwe. None se ubonye iki? Ibi byaro ni ibisazi. Niko sha, wowe nubwo uzaba umugabo, ibintu mubwiye niba utabikora. Ah, bangapi? Bangapi? Komera. Komera, komera. Mufitiye inkuru idasanzwe. Ubwo mubwire ko tuza, ngo mubwire witwa ikarakasi, numubwire Bwenge yari yishe umugore we. Bwenge yagiye mu mugambi. Bwenge yaragiye afata umugore we, aramufata, arakubita hasi, arafata, noneho hari ukuntu yabimbwira ngo nkumva amagufwa. Aramufata, arakubita. Cyokoze nzi kujya umuga. Asa aya magambo yose nayiki wowe? Ese ko mbona nayiki? Ko mubwira inkuru yabaye. Mbabarira, iyo nkuru se uyu urumva inkuru nshimishije aka kanya? Gusa ushaka kumenya ibyo mu rugo rwa Bwenge. Uzaje no kundeba ngo umenye ko nari muri mood yo kumva iyo nkuru yawe. Urumva nkeneye kuzumva aka kanya. Ndakubwira ngo Bwenge anyuze hano n'imihoro. Noneho mbonye Bwenge, uzi ko Bwenge yararemye kubera umujinya yari afite, ariko nanjye akimbonera nabwo ati: "Ngewe ruha rw'akamarasita Jafarayi, umunyamahoro mu murwa, rasita mu barasita, umwamikazi, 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 umwami w'imipangu." Bavuga amagambo menshi ngo ureke ko kwibara nk'umugore. Reka, reka, wowe ko se ndi umugore gute? Ese ureba, ureba, reba, njye ngwirirana kubera umugore? Urambeshya. Ndi guhunga umugore. Wakiya Mungu, urambeshya. Ntabwo uzi ko bajyaga Yari wagiye mu ijoro adapfuye. Ntuzi ko bajyaga bavuga ngo utazi izina arabyaye azira narashatse? Uzize umugore Ngiye nawe. kuzira umuntu akunda. Urukundo rwanjye. Urukundo rwanjye. Umugore we mayiti, wowe umuntu ungana gutya, wowe uzira umugore wowe. Ako wabyihoreye. Peti. Ako reka nkubaze ikibazo, uransubiza. Umugore wowe. Wowe ugendana bwenge, ufite ubwenge, nkubaze unsubize. Umugore wowe. Hari inyamaswa uzirenze umugore? Uretse. Yimbwire. Bwenge muhaye umupangu, nibyo nakubwiraga. Uramuhaye? Ndawumuhaye, ndamubwira ngo uwo mugore umusigaye igikomere gusa, wigendere. Umva nawe muha inama. Uranyemera? Yakoze. Peti, uranyemerera? Ndabyemera, ndakwemera rwose. Nubwo njye nashatse mbere yanyu. Ndabyemera. Njye umugore yankinishije ndakubita. Ah ah. Iyo wumva, reka nkugire umupangu. Njyewe banyita umwami, nta ruharwa mfasha. Ntabwo njya mvuga, mfite ibintu bindemereye. Urabona iyo umuntu mukubise ntagire igikomere muri leta, ubona ko iyo umuntu mukomerekeje muri leta. Reka nkwigire umupangu. Njyewe umugore ankubita, njyewe nta mugore ushobora kunkubita uretse Bavuga ngo baragukubita. Uretse wumva, ubundi iyo ugiye gukomeretsa umuntu biba ngombwa ko nawe wikomeretse, kuko iyo ukomerekeje umuntu ntakomereke, muri polisi baraguhana, bagushinze ubwicanyi n'ubwambuzi, kuko ubwo ukomeretsa umuntu we turakomeretse. Njyewe reka nkwereke nguhamya. Ngo bazamanire gukubita. Nguhamya. Uragira ngo bazankumanire gukubita umugore? Uretse njye umunsi umwe, ceceka, umugore yarankinishije. Utamenya ko umugore akugize gutya. Uretse ndaje mukora iryinyo, maze kumukora iryinyo navuga ngo baramfunga. Ndaje mfata icyuma, mfata ndibaga, ndibaga, ndababara, ndababara. Urumva maze kwibaga, tugiye kuri polisi, polisi avuga ati: "Wa mugore, uri umwicanyi." Ukigira gutyo kubera umugore? Uri umwicanyi. Ukitara inkovu nk'iyo ngiyo kubera umugore? Bamushinze ubwicanyi kandi nimuza ku nkeke. Ndafata none hari igihe mfata nko kubita umutwe. Hari igihe rinete zanjye nakubise umutwe, nikanze ko nambaye rinete zirameneka, ziramutema hano. Ndenje bati ndibaga. Reka nkubwize uko. Mwereke yindi kuko aho nyikwereke. Jana, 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 gumana, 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 ndabitinya, ndanabyanga kubireba. Ugende rero uguze. Uretse Inkovu mu yangiyeho ni tatouage, naho ni tatouage zanjye y'inka. Uretse rero mukibwira, urumva wowe ntukajye uba umugabo w'inganzwa, genda ubikore uko. Umushyireho X, numara kumushyiraho X, wowe wakwibaga ibere n'aka kantu ko kwibere, ubundi ugafasha ukagaca, babyita uguhohotera. Kuri njyewe se? Wowe ukagaca, uba ko umugore. Uryana koko. Reka nkubwire ahubwo ikintu kimwe. Njye reka nkubwire, wambwiye ibintu byose nabyumvishe ruharwa, inama zawe ndazemera, ariko kwangiza nyabyo ntabwo birimo, sibyo? Ahubwo wowe reka nkubwire, genda undebere umugore. Ndabizi muraganira, uri umuturanyi we mwiza, uri inshuti yacu pe. Genda umubwire ko njye mukunda, umwumvishe ko tudakwiye amahane, amahane atuma urugo rutubakwa, sibyo? Mbabara, ngiye kwishinganisha, sibyo? Jya kuri polisi ya Kacyiru. Pe. Ntujye kurema ikote ryanjye se. Akira, akira. Kuko mwiriza mukaba abajura. Oya, ntabwo ngishaka. Ujye kuri polisi ya Kacyiru. Niho serivisi yihuta. Ibintu byo kwangiza njya, hoya. Ariko ushaho nawe uri ikigwari, inama mbawugire yariyo. Ujye kure, ntihakagire abagabo babamenyera. Nkumva. Njye ibintu byanjye nambara n'amabogisi ahenze. Urumva buriya abagabo banyu ni imbwa, mujye mubareba n'ubu ntihazagire umugabo ukumenyera. Erega nanjye ntabwo Ndavuze ngo ntihazagire umugabo ukumenyera. Ubundi iyi nama nkugire, oya, windebe icyoroshye udatuma nsubira. Ntabwo indebe icyoroshye, oya, uzi ko nambaye bogisi, ntabwo ndambara ipantaro hinga. Urumva, mujye mumenya kubaho abagabo batabategeka. Mujye mumenya kubaho abagabo mubahabya. Bébé, nkubita kabisa. Ko gusa abagore muravuga ngo murakunda, bigaragarira he? Turabikoze urukundo. Nyine. Ariko urankunda bwana, urankunda bébé, urankunda. Nawe ni jyewe nta mugore ngira, ndi umusiribateri, sibyo? Kandi ujye ubyihangana kuko ndi umusiribateri. Mwese wanze tukibanya kiriya kigo. Kiravura nyine, nibyo nakubwiraga. Nutamuroga ngo aveho, azakwica cyangwa se uzamwica urupfu rwihuse. Ubundi iyo abandi ndi kubagira inama yo kwica abantu babana, njye niga imipangu ku buryo wica umuntu mubana ku buryo atazajya n'umuntu ugukurikirana. Abandi mba ndi kugira inama bamakashi, ariko kubera wowe uri umugore na abagore ntabwo nakwaka amafaranga. Oh yes, nyambika ikote. Yego. Kamuwambike be. Ndashaka kuba mugabo nibyo umukube naza wamufata kumukubita umutwe ku gitanda wamurongo. Oya, ninshake ndare munize n'umusego, ndamuha uburozi mu biryo mumureka. Umuroge. Urahita uza twiba. Ndavuze ngo umuroge. Reka ndayikora. Winyambika izo kazi iraba mfashe agatabi. Uwo umugambi ni uwo, umuroge, sibyo? Reba, uransenye, nta kintu twakoze, yaraje kunsuhuza gusa. Iyi ni imbabazi, si imbabazi wantumye, ni imbabazi wantumye yazikoreye. Ngwino mwiyunge. Iyi ni imbabazi pe, ni imbabazi, nta kindi kabisa nari naje gusaba. Iyi mwiyunge, ntimugapfe ubusa. Ngewe ruharwa kamarasita jafarayi rasitaba. Reaction. Niba uryamana nawe ndakubaza. Ninde nkemeze yitwa? Mana yanjye, ubu weretse abyina nk'inuma abantu bateye. Ndafatira mu maguru. Twagiye. Tugende muri tayari. Noneho bwajya kukuniga, urumva kwa bwanyu ati nimujya kunyinisha niho mujya gutukana bya bitutsi bya kinyarwanda. Ndekura winiga. Mugabo, 5000 wampaye. Niga mani, 5000 se n'ibigwaye ryari? 500, 500. Niga cyane, ariko wowe ushyira mu mashingu byatanu usa nkunzamura nyine nyuma ruri igishego nyine urankubita. Twagiye. Action. Ndekura cyangwa tubyenga iminyagara. Njye ruharwa ntabwo njya nkina n'abagore. Ndekura abanzererezi. Amafaranga 500 niyo uri kunyishyuza.